amenya ko Moridekayi ari wo muburiye. Reka tuvane mu izina rya Moridekayi ushyire mu izina ryawe. Haleluya. Umwami amenya ko Esther, amenya ko Endi, amenya ko Joseph, amenya ko ari we wamukoreye imirimo n'ibitangaza mu isi, wakijije abantu baremerewe, wakaburiye abantu bashonje. Umwami Yesu Kristo amenya yuko ibyo ngibyo ari we wabikoze, we bicaha ahantu. Aravuze ngo iryo joro umwami abura ibitotsi, niko gutegeka ko bazana igitabo cy'ubucurabwenge bagisomera umwami. Basanga byaranditswe ko yuko Moridekayi ari we wareze abagabo babiri bo mu nkone z'umwami barindaga irembo Bigitani na Tereshi yuko bashakaga kwica umwami Ahasuwerusi. 3. Umwami arabaza ati, mbese Moridekayi wo hari ishimwe cyangwa icyubahiro yahawe? Bamwitura ibyo. Abagaragu b'umwami baherezaga barasubiza bati, ntacyo yahawe. 4. Umwami arabaza ati, ninde uri mu rugo? Kandi uwo Hamani yari ahagaze hanze y'urugo rw'irembo ibwami, azanwe no kuvugana n'umwami ngo amusabe kumanika Moridekayi ku giti yamwiteguriye. 5. Abagaragu b'umwami baramusubiza bati, Hamani niwe uri mu rugo. Umwami ati, nazi. 6. Nuko Hamani araza. Umwami aramubaza ati, umuntu umwami akunze kubaha agirirwa ate? Hamani aramubwira ati, hari uwo umwami yakunda kubaha kunduta? Kandi Hamani asubiza umwami ati, uwo umwami akunze kubaha bazane imyambaro y'ubwami umwami ajya yambara, n'ifarashi umwami agenderaho itamirijwe ikamba y'ubwami. Haleluya. Semena haleluya. Reka dutonye tuza mu biganza by'Imana kubiteka. Haleluya. Haleluya. Semeni haleluya. Kandi haleluya. Amina. Hano dusomeye ijambo ry'Imana rivuga ngo mw'iryo joro umwami abura ibitotsi. Semeni haleluya. Reka tuve ngo kwa kino gitondo mw'ijuru Imana yabuze umutekano, yabuze amahoro. Semeni haleluya. Kubw'ikibazo cyawe, kubw'ikigeragezo cyawe yabuze amahoro. Iryo joro umwami yabuze ibitotsi. Bazana ibitabo ngo babumbure bamusomere byose hagaragare ko abona ibitotsi, ariko biranga. Ariko nta kindi cyabiteye, nuko hari umuntu Imana yari yatekerejeho mu ijuru yashakaga gutabara, ariwe Moridekayi. Semeni haleluya. Imana yari yamutekerejeho yashatse kumutabara, ariko Moridekayi aho yari ari kwembo ry'ubwami ntabwo yari azi ahantu ubutabazi buzava, ntiyari azi ngo buzava ibwami, ntiyari azi ngo buzava hehe. Yicaga bati, Mana uzandengera ryari, uzansura ryari, uzansanga ryari? Ariko mu ijuru inama yari yateranye yagambiriye kuri Moridekayi ko agomba gutabarwa. Semeni haleluya. Uko niko duca mu bibazo, mu bigeragezo. Satani akatugambanira, abantu bakatugambanira, ariko n'Imana iri gutegura integuro nziza, igacisha mu banze bacu, igacisha mu baturwanya, igacisha mu biduhiga, kugira ngo badutambagize umurwa aho batugejeje batuvuga badutaranga, akaba ari Imana igeza ivuga imirimo n'ibitangaza. Semeni haleluya. Amina. Semeni haleluya. Reka rero kwa kino gitondo twiringire Imana isumba byose. Nusengera abanzi bawe bapfe, aho gusengera abanzi bawe barame, kugira ngo aho bagize inkuru mbi bakuvuga abayo bazagize inkuru nziza bagutaranga, bavuga ngo dore uko Imana igenza abantu, dore uko Imana igirira abantu, dore uko Imana igenza neza abantu, abana b'Imana uko ibagenza dore nguko. Semeni haleluya.
Moridekayi w'umuzamu ntabwo yiteze neza y'Imana. Moridekayi w'umuzamu ntiyiteze kuzatabarwa, ariko yaravuga ati Imana icyo wavuganye nanjye, icyo wagambiriye ku buzima bwanjye, nzi ko igihe n'igihe uzagisohora. Nubwo bimeze gutya, nubwo bigoye, ariko nzi ko uzagisohoza. Semeni haleluya. Reka tuzamure ibiganza ku Uwiteka. Nzi ko Imana igira neza uko bukeye n'uko bwije. Nzi ko Imana iturengera uko bukeye n'uko bwije. Imana igira neza, Imana iratabara. Niyo mpamvu iki gitondo uko yatabaye Moridekayi, uko yarengeye Moridekayi, uko Hamani yari yashinze igiti ari gutambagira mu mbuga avuga ngo ngiye kumwaka mubambe, ngiye kumwaka mumanike, niko ibigeragezo bigushinyikiye, niko abakurwanya bagushinyikiye, niko bakwishakisha amanywa n'ijoro, niko bavuga ngo tugende gute tumukureho, tugende gute tumwice, tugende gute tumuvane mu kazi, ariko Imana ibiri gutegura mu ijuru. Ivata umwana wanjye, nibutse imirimo yakoze, nibutse abantu yafashije, nibutse abo yagiriye neza, reka manuke kumutabara. Semeni haleluya. Reka tuzamure ikiro cy'Imana. Reka mase duhaguruke gatoya. Haleluya. Duhaguruke gatoya. Amina. Duhaguruke gatoya. Reka mwinginge urenge ku bibazo byawe, urenge ku bikugerageza, wishyire mu mwanya wa haleluya, ishyire mu mwanya wa Moridekayi. Ibibazo byawe wishyire mu mwanya wa Hamani. Ubwira Imana ati Imana, nzi neza ko witeguye kundengera. Iki gitondo nkeneye gutahana nawe, nkeneye gutahana igitangaza cyawe. Nubwo bigoye mbona biremeye, nubwo mbanya bishikura, ariko ko bishinyitse ntabwo ariko bishikura. Imana isumba byose, Imana irengera ubwoko bwayo, yiteguye kugutabara iki gitondo, yiteguye kukugirira neza. Mana tugushize hejuru, tukuzamura icyubahiro. Nubwo biri gucya mwami, tuzi ko uzabisohoza, tuzi kugira neza Mana, tuzi ko uhambaye. Iki gitondo turasende twize, tuzi ko Imana isumba byose Mana. Tuguhaye mwami Imana icyubahiro, uko wakomeje Moridekayi, uko warengeye Moridekayi, uko watabaye mwami Abayuda, uko wabagiriye neza. Ngwino urengere igitoro ryanjye, igitoro cy'uwo munsi. Ngwino urengere umwana watenge igitoro cy'uwo munsi. Ngwino urengere abasore mwami, ngwino urengere buri umwe wese mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Mana tuguhaye icyubahiro, urakwira amashimwe. Haleluya. Mana tuguhaye icyubahiro. Tuguhaye icyubahiro, turaguhimbaza. Imana iki gitondo yiyere ku buzima bwawe. Imana iki gitondo ikurengere. Imana iki gitondo imanukire ku buzima bwawe. Itangazo ryatubwiye ngo Imana yibutse imirimo yawe, Imana yibutse gutabara kwawe, Imana iri kukurengera. Haleluya. Mana turagushimiye. Uwiteka tugushimiye ku bwoko bw'iki gitondo. Habwa icyubahiro Mana, shyirwa hejuru y'amajuru kure yakwiriye. Mana komezanya natwe mu izina rya Yesu Kristo. Tugukomeye amashyi menshi cyane, tuguha icyubahiro mu izina rya Yesu. Amen.